Urambwiye iki? Meza mikoro yanjye. Mi bikoresho byanjye mwa. Mi bikoresho byanjye wa murozi we. Nase ugiye kubiroga. Tuzaducita tudagukubise. Shawa mbwa ariko udakubita umurozi byororera. Guciza. Kubita. Mpereza mikoro yanjye. Yewe mpereza mikoro yanjye. Uzaducitse tudagukubise. Mpereza mikoro yanjye. Ntago wacika singiye kukubeshya. Mugani ikintu y'ikirozi. Kubita mama papa. Fata igiti. Fata igiti ukubita ingegera. Fata igiti uruhondagure. Yasize. Ewe. Uri kunsebya umuntu ungana nawe umukecuru wirirwa. Ntago ndi umukecuru bada. Urumva? Si ndi umukecuru, umukecuru ni nyoko. Urumva? Mukecuru ni nyoko kandi umukecuru nuroga. Nta muntu nkanjye. Mukecuru abantu. No umukecuru kuba atekereje igihe cyo kujya gupanga uburozi. Utekereza kujya kubwiga. Kwiyamye inshuro nyinshi. Ngenda kwiyamye nongera ndakwiyamye. Kukureka bizangora. Sinakureka. Nta mwana wanjye wahura nawe. Oya, sinda no kuva nawe sinagiye mu wanjye ngo wandoga nta kintu mpfana nawe ntidusangira ntitunaturanye. Kuko ushitega gushitega ibyo nakubonyeho by the way. Urumva? Ngenda gushitega ibyo nakubonyeho. Ku muhanda hehe abahisi. None se ko abantu babibonye iyo wangana ukabikora ninjoro ko wabikoze ku mugaragaro izuba riva. Byabaye ku mugaragaro izuba riva. Ayiwe ku mugaragaro izuba riva. Ntago ari ubusa. Kwica umuntu akakuvumbura. Nawe nararoze koko nkuko ubivuga ni ngombwa ngo ujya ku karubanda wirirwa unsebya. Iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent. Iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent. Ntekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana. I love you so much. Come to me, come to me. Je t'aime trop. Nalinga mingwana. Manzi na Innocent nukuri ndabashimiye mwahisemo neza nukuri muraberanye. Manzi na Innocent isonga mbere turabashyigikiye. Kangusuzu kandi mwifurize ibihe byiza. Wakoze subscribe kuri Manzi na Innocent TV nawe tarekondezera ko ugiye kwikora kugira ngo tujye tubana gatanu kuri gatanu. Manzi Imana Manzi yamwiza masadonda. Usoje wowe uri muri Amerika, Canada, Asia, Australia n'ahandi hagiye hatandukanye. Ngira nyine. Ndagusuje wowe uri muri Congo, Kinshasa, Burundi, Bujumbura, Kampala, Uganda n'ahandi hagiye hatandukanye. Wowe uri muri Kigali ndagusuhuje cyane. U Rwanda rurankunda. Abanyarwanda barankunda. Mama papa barankunda pe. 7 se. Kavuki Bugande bavuza ko bakongoma abaganda rero bagukunda. N'abanyarwanda barankunda. Aha. Yarere. Mwire muraba neza. Umunsi none hasingiye kwa beki imvura yaguye. Ntago murabona sindi kubona neza. Kutwaya kuvuga ngo hasa narashaka kondoka. Umurozi koko. Nese ntago uri we mada. Nakurogeye kwa kangahe? Kwa kangahe? We ntago uri umurozi. Uri kubona binyanditseho se? Kwandika gusa. N'agahanga kabi. Gahonda ikize. Gahonda uburozi. Ratana bashorije cyane mbifuza amahoro y'Imana nigize ibyago muye n'umurozi hano ngiye kumushitinga. Ese ibyago ngize? Mama w'amapampe. Uraho neza. Ndahari nyine. None suko nanahari. Abarozi ariko komeruka abarozi badashira isoni. None abarozi baba bafite impuhwe, ngiye neza ko abarozi baba bafite impuhwe nyinshi cyane zitemba ku maso, zitemba ku munwa. Bibiri mari bibiri. Hari umushizi w'isoni, hari n'umurozi. Oya nenuruka twerukana kera, sibyo? None waruzi ko atari nge twatari buhure. Ahubwo ndiko none wahindutse. Na nisize nsenda. Arikumbana mwiza cyane. Nyama mwiza sikutandoga ngo ngereho. Kutabana mukeba wanjye. Ibyo naryaga nabimaze do. Pana urarugaye keka ni ugira n'umuhuwerano nka baba. Ubu se umeze ute mwana? Meze neza. Suza abandi nawe nako nakwima ijambo kandi turi kumwe ko sinjye nagutoje. Suza abandi nta kibazo. Muraho neza bankurikiye. Afite isoni abarozi barako. Abankunda n'abadukurikiye. Aravugira hasi. None se reka nkubaze, uri kumbwira ngo nabo mfite, buriya umurozi ni nkuko muri kubinyita, ntago nyereko ku mutima wanjye ngenzi ko nabyo. Uroga buwa gusa. Iki? Uroga nabi itari ku mutima biragutungura. Arega muranambeshyira. Ko nabubye. Hari abashyigikiye mu kuroga, hari abatanshyigikiye, umuntu wese afite urugero rwe, rugiye rumushyigikiye. None se umuntu ugushyigikiye ni Martin mu burozi. Martin uramuzi? Ndamuzi nyine. Ero ntabwo wamuyobe. Uriya niwe wanjye. Reka ase reka nkubaze mwana utabeshye. Ubwo duherukana wari ugiye kurogora uriya mugore, uriya ruzingo, uriya muhoraga iki mwana? Tubivugana gakeya. Uriya mugore yaranzengereje, nari umuntu wanzengereje ku rwego rwo hejuru. Mbwira nta wundi muntu wumva, nta n'utureba, umbwira ikintu wari urogeye shani ya buriya. Nta muntu uri kutwumva, uriya mugore umuyaga waza ukamutwara, uriya mugore imvura yamanuka ikamujyana, nta ahara adahari. Uriya waretse akapfa urwapfuye. Ikibazo ntabwo waba yamaye amahoro. Bari kumbaza iki? Yirirwa mvuga ngo narabuze, ngo ibiki n'ibiki yererere. Ngo warabuze cyangwa warabuze? Narabuze ntabwo naboze. Nese wahise umwiyereka ko uhari. Noneho njyewe rero buriya ntame n'amahoro. Ngende yakira n'umugabo amafaranga yabagiye kuyama. Nge ngwererere ngirandaya ibiki n'ibiki akano umugabo wese cyangwa uw'abandi. Nuwe yaka cyangwa nuw'abandi. Nasigaye mbaza nk'umunyamakuru. Amafaranga uyaka umugabo we cyangwa uyaka abandi bagabo? Nyaka umugabo wa twese. Umugabo n'uwanjye na turamusangiye. Se nicyo wamusizaga? None se uriya mwana namubyaye ku giti? Uri wamuzizaga ko Martin nawe ari umusukwezi wawe. Ntabwo ari umusukwezi we. Kandi mwese waya no burya kumwegukana. Mama mbivuze gutya. Ubu ndamukurura ahari muri Kenya, mukurure muzane Kimisagara. Ndari wishe kubanjirire kugira ngo. None se kuri mugore kari akazingo k'umugore. Kazamba barasenga tutse uko niko kangana. Bagiye ntarya sibyo? Buriya iyo umwica wari kuryama ugasinzira, wari gusara ku gasozi, wari guhamagara umugabo ukamubwira uti namwishe cyangwa mwari mwabigambanye. Wasanga yenda nayo nanasinze, yenda ntamenya. Munasinda agendana uburozi mwibere se kutabitaye se? Kutabutaye biriya bintu wakandiye muri fanta. Ibintu uriya ni nako n'ibisupaguru no kubuca ku ruhande. Siko supaguru nayo nzi. Eko mwabagesera kuri nago. Ese buriya rufite umurozi wacu waroze umuntu akakanati, noneho akajya akanati sindoga yitwa Katereza ati sindoga. Ariko reka nkubwire, urumva ati sindoga aragenda aroga abantu bagiye kubaka abayede bose, abarogera mu rwagwa, abafundi n'abayede bagera muri batandatu. Abashyira urwagwa ngo yaje nimushyikire abana banjye kagwa karahiye, nibwo rugishya rurashyushye. Nabonye mwiriwe ko iki gicuma cyatanu buri wese agiye anywa icupa, nta n'umwe warokotsemo. Afite impuhwe nyinshi. Bamaze Tereza barabana niwe wabaroze ngo reka ngo barabagabo kuba ari we washyira inzoga ngo kwishasiye, bakaba bapfuye bose uko banyweye ku nzoga babahaye, ngo reka nawe wakana nk'uyu. Aravuga ati rero abantu ntago bantu imiryango y'abantu ni myinshi, barikoranyije bagira baramutwikira, yahiriye mu kibindi, yaragiye yisha mu kibindi, baramushaka mu nzu baramubura, inzu barayisambura baramubura, basanga yagiye mu kibindi, mu bindi bateragamo urwagwa kera. Uwo munsi twagutwitse uzihisha he? Tangiye kuba ngo urakubeshya. Mushaka kuko ngenzi ko mumbeshyera. Nese ntago abantu babibonye mu ruhame, umunyamakuru wamumbaje ndamubeshyera. Kumva nawe watuje ugaceceka, se waje kureba cyangwa wumiwe. Mama papa buriya rega nutumirwa ntaba ari muzima. Ibaze nk'umuntu uri guhakana ibintu byagiye kumugaragara ari gusohorora president mu mabere, ibya supaguru mu mabere, kabarore mu karoti neza akayikamura kabarore. Akabarore ni mu karoti se akabarore kabaye ku mugaragaro. Ariko reka mbabwire, rugaragara nta muntu utabera. Mama wa pampa ibintu ari kuvuga ntago wabyishinga kuko avuga ibintu ashaka. None se ubundi umusazi ubwo se waba warambonye kandi nari mpicaye gutya. Aha, nari mpari gutya mbona nkubone. Warambonye. Narakubonye uri wafashe fanta yari ari kunywa. Urabacunga wowe wese kurenza uyu nguyu. Abumve ni mukarutanga. Mama pa ye wirirwa nsebe. Akabaro. Uri kumva. Ngeka nkubwire mada nta kintu mpfana nawe, nta nahurira nawe. No kuva nabaho sindagira mukeba wanjye ngo oya no kuva nabaho sindagira mukeba wanjye ngo wandoga nta kintu mpfana nawe ntidusangira ntitunaturanye kuko ushitega gushitega ibyo nakubonyeho by the way urumva ngende gushitega ibyo nakubonyeho unanga ku muhanda hehe abahisi none se ko abantu babibonye iyo bangana ukabikora ninjoro ko wabikoze ku mugaragaro izuba riva byabaye ku mugaragaro izuba riva ayiwe ku mugaragaro izuba riva ntabwo ari ubusa kwica umuntu akakuvumbura nawe nararoze koko nk'uko ubivuga ni ngombwa ngo ujye ku karubanda wirirwa unsebya none se ntabwo wabikoreye ku karubanda iyo ureka ukaza bikora tudahari ukajya mu mabere ugasohororamo perida ukuntu wakoze mu ibere asohororamo siporo warabanza ureba gutya ngo njye nabonye icyo baguza navuga se uyu mugore agiye kutwiba agiye gukora iki urumva ariko umva ukuntu uba uri kunsebya ari umuntu ungana nawe umukecuru wirirwa ntabwo ndi umukecuru bada urumva si ndi umukecuru umukecuru ni nyoko urumva mukecuru ni nyoko kandi umukecuru ni uroga nta muntu nkanjye mukecuru abantu ni uwo mukecuru kuba atekereza igihe cyo kujya gupanga uburozi utekereza kujya kubwiga inshuro nyinshi njye ndakwiyamye nongere ndakwiyamye reka kukureka bizangora sinakureka nta mwana wanjye wahura nawe abuzukuru banjye iyo numvise ngo waje muri uyu mudugudu tutambashyira mu nzu nka kintu umunwa wose yewe ufite iminwa ibiri n'ururimi byose birakora by the way urumva nawe ugira amagambo menshi weya ntabwo ngira menshi ahubwo ngira amagambo asobanutse urumva reka nkubwire umbwire iki urambwira iki mpereza mikoro yanjye ni ibikoresho byanjye ni ibikoresho byanjye wa murozi we nasi ugiye kubiroga tuzaducita tudagukubise wambwa ariko udakubita uburozi byorora mpereza mikoro yanjye yewe mpereza mikoro yanjye mpereza mikoro yanjye ntago wacika singiye kukubeshya mugana ikintu y'ikirozi kubita mama pa fata igiti fata igiti ukubita ingegera fata igiti uruhondagure yasize uragapfa uzagende wangare uri kujya ntari umurozi korera arewe arewe umwana uriya ni nyina ari gushaka uriya ni nyoko uriya ni mama uri kwirukaho mama wa papa wararushye uriya mugore ariruka ariko ubu buryo akajya kumukubita byanya ubushize yaraducitse ntabwo nashaka uno munsi acika buriya ni nacyo cyari erega cyakuzanye ndabizi kugira ngo ukubite umurongegera y'umurozi wazajya ukubise mwana uvumeye wazajya abantu urwo siruta mwabantu buriya kudakubita ibirozi byorora intuzo byorora ibirozi n'ibirogere n'ibiro kudakubita imbwa byorora imisega n'iyayo buriya hari igihe tuzahura buriya igihe tuzahura buriya mwemeze neza papa mwe nyina akomera ni itushe oya ni amavunja nta tushe riba kumira buriya kino kintu mbere nzamufata n'ubusa njya muri ya shyamba nzamusangayo nzongere mbahuze ukubita ingegera akazi yo murozi nzazana inkoni buri ibintu byo kumukubita ibipfunsi buriya ntabwo bifatika ariko ubutaha nzaza afite umuhini ntiyaducitse mutekano akatubaza ati mubaye iki tukabura ibyo twerekana tukabura umuntu nta n'ubwemeye ko byari byo yaradutabaye ati mubaye iki tuti umuntu araducitse ariko gikubise ngo bimwe kiba kijyanye ingome mwaye mwabantu mwe nabatahanye iyo ngiyo n'ubutaha tuzongera duhure murakoze reka mbashimire cyane namwe mwabashije kudukurikira baye murabyiboneye nta kindi nabona narenzaho gusa ndabakunda cyane kuba mudahwema kunkurikira ndetse no gukora subscribe like share na comment ni Magnet TV ndabakunda.